Bwere muzane indi nzoga tunywe tunezerwe. Akazi mwagakoze neza. Karibu, karibu rwose. We guma kuri ndaje nshaka ahandi hantu tubimurira, kuko aha ngaha umutekano ndabona ntabwo wizewe neza. Rwose. Ariko nta kubatocaringa, nkeneye ko batinda muri ubu buribwe. Bana banjye rero, nababyaye muri babiri, ariko ndabona mugiye kuzansaza kubera yuko ibibazo byanyu bimaze kungera ahangaha. Ni ukuri pe. Ese kubera iki habaye iki, mama? Cyane cyane wowe Divine. Nawe ntabwo woroshye. Ese njye nakoze iki, mama? Ibibazo by'uru rugo, wowe ku ishuri byaranze kubera imico yawe itari myiza, imyifatire, mbese ufite imyifatire mibi wowe. Ibibazo byawe nawe ndimo kugenda numva ntabwo ari Iki, sawa. mama, ibihe bibazo? Ibi bibazo ndimo kumvaho ntabwo ari byiza. Ibihe bibazo? Igira akanama nyine. Wansubiramo ibintu kare wambwiye? Ntabisubiramo. Ibikize? Kinavuze ntasubiramo. Wabisubiramo? Nabisubiramo. Wowe ndaza no kugushakira inkoni, ntubone ngo umaze kureshya gutyo. Yes. Ndaza kugukubita, ndaza kugukubita wongere usubire kuri wa muco wawe wa mbere. Urashaka kumwigana? Nsohoka Nasa hanze. nakoze Nsitara iki? ku bisaza, nsohoka. Nsubiramo ibintu wambwiye kare. Mama ari kumbeshyira ngo Subiramo. Yabikwibwiriye, si nguyu Joy nabikwibwiriye. Umunwa Subiramo. we, ntabwo ndi umunwa we, abikwibwiriye. Ese ndamubwira iki? Namukoreye cyangwa nakoze iki? Muri iyi minsi ugiye mu duki? Ni uduki ugiyemo? Aha two ndi kwiga ntacyo. Urimo uriga, nta makosa wasubiyemo? Njye ntabwo nigeze nkora amakosa n'amakosa. Nta makosa wongeye gukora? Hafi nayo. Ndashaka ko nsubiramo ibintu wambwiye kare. Ibintu byawe na Kamasa bimwibwiriye. Kamasa? Kamasa muri uru rugo nanone? Mama, nta bya Kamasa, ari kumbeshyira. Urongeye. Mami, njyewe se Kamasa, Divine ariko aranyanga. Mami, Divine aranyanga, nta bya Kamasa, aranyanga pe. Ni ukuri aranyanga Divine. Nose abazanye ibintu bya Kamasa, njyewe Divine aranyanga, mami. Kumbeshya. Mama aranyanga, ariko njyewe aranyanga Divine. Urongeye. Yabimbwiye nkagira ngo arimo arakubeshyera, nagira ngo abisubiremo turi kumwe. Arambeshyera ariko. Dore Njyewe aranyanga. akanama. Divine. Utangiye kuntenguha. Musubize ko ndi umwana mwiza. Njyewe Divine aranyanga kandi aranambeshyera. Urantengushye nawe. Ubushize nakubwiye ngo iki? Mumbwirire. Nzongera kumva ikibazo kimeze gutya muri uru rugo cya Kamasa nawe, nzagukubita, nzagukubita. Ariko Divine aranyanga, mami, Divine Ati mami, aranyanga. ubundi si Ese ubundi mupfiki ubundi muvuka? Umwihorere ibyawe n'uwo Njye mukobwa. ntacyo mfa nawe, ariko Divine aranyanga. Arakwanga? Umuvandimwe wawe akwanga gute? Gusa ukaba mbeshyera. Namwifashirize rata uhane. Erega iri jambo avuze hano ni uko nzi ko muri uru rugo ryigeze kuhagera. Uracyakurukana n'uriya musaza? Muracyakurukana? Si Divine se uba uri kumbeshya? Erega Mary, reka nkurabure. Uyu mubebe wawe, nubwo umbwira ngo narananiranye, wowe ntabwo uba ushona. Ujya umbwira ngo ushoneshe, uyu mubebi yarananiranye. Ariko nawe ugabanye ibigambo bimeze gutyo muri uru rugo. Aranyanga. Gira ikinyabupfura. Ntabwo ari uko nakureze, ntabwo ari uko nakureze. Ugabanye ibyo bigambo muri uru rugo. Okay. Kumva bajya babyanga kabisa, ngo mbyirira gufoka no kumvura njyewe kumva. Ntabwo naguha mwana, uriya mwana uri, ntabwo naguha, ntabwo naguha rwose. Bajya babyanga ngo mbyirira n'ubundi nshobora nabanzaga umuceri nanaburaraga nakubwirirwa aza mbishiriza babyange nanjye mbyirire. Ni gute umuceri uryoha? Bikaba nanjye n'ubundi umuceri naburaraga kabirya. Abakire umva bararyoshye, umva abakozi babayeho neza, mana yanjye. Ahubwo ubundi kano kazi ko mu rugo kaba karutana k'umubiri, ahubwo tukavuga ngo tuziga tugasemaze kikanirira umuceri n'ibinyaho byera. Kanywa inzoga sawa. Kanashizemo kire. Hanyuma inzoga umwe mbere yuko akazi dufite bose karangira sawa. Kaguha n'umusaza bose ari hafi sawa. Mvura iki? Uyiteta turi mu kazi. Zikuhagaze amamiliyari wowe. Abanyamagambo. Nese ubundi kudushimata mukaturekera aha ngaho ubundi birabamarira iki? Ayo mafaranga murayabona. Mwaturekeye tukayabaha cyangwa mukatwica bikagira inzira. Ceceka ashaka n'akazi. Gusa ikintu njye nkeneye, icyo nkeneye mwese ko mutigeze mubatacaringa nta toca nakeneye kuri uwo muryango. Utuza bumeze neza ahantu hose is fresh. Umwana sigeze hari n'uwigeze akeka icyo nashimye ko mwakoze mwatuganiriza. Gusa mwakoze akazi neza. Wabonye meze neza cyangwa urabona ko nta kintu baba. Tuza yemwa, tuza we ntacyo nkuziza. Gaju, Gaju, nyir'ubwite naje. Sobanukiwe impamvu uri hano? Gaju, nako reka nivuganire n'umwana wowe n'ubundi urashaje. Gusa iherezo ryo kwihorera ryanjye rigeze ku musozo. Muhoza? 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 Muhoza, ese turamutse tubarekuye iki kiguzi mwakishyura wowe n'umuryango wawe? Ndasubiramo, ntabwo nkeneye gukora ku maraso yanyu, ariko mugomba kubyishyurirwa, mugomba kubyishyura. Mwabona amafaranga agera kuri miliyoni 60, miliyoni 60, miliyoni 60 zo kwishyura ikiguzi cy'ibyabagenzeho. Yego. Murafite? Anti wanjye yavugisha Kamasa akayaguka turakura. Anti yavugisha? Kamasa. Kamasa? Yego. Ngo anti yavugisha? Kamasa. Tonto wanjye Kamasa. Tonto? Kamasa. Kamasa. Gaju. Muhoza. Reka nitumara kumenya amakuru neza. We ntacyo naguhora. Uri inzirakarengane. Nkuko nanjye ni inzirakarengane. Data azize akarengane. Nyoko kubiryoza. Wenda kurekura. Uri kunyumva? Ubwira ivuka rye yavutse ate? Ku giti? Imyaka 18 ishize ari cyo wibutse amateka yawe muri high school. Uribuka inzirakarengane se yakatiwe burundu igahitamo kwiyahura? Urayibuka? Reka nkusangize neza, reka nkufashe kuyibuka. Iyo nzirakarengane yari umuzamu warindaga ku kigo cyane, ku kigo yigagaho. Umwana we uramuzi se? Umwana yasize amaze kwiyahura uramuzi? Ongera usome ku karikeri inyota numva yongeye kukwica. Ongera dusangire ku buzima bwacu. Umwana inzoga asize hato sibyo umwana ndimo ndahana nyoko iyo mbona n'umuryango wawe wose. Gaju! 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 Umva icyo uri kuzira. Ni ukuvuga amaraso y'inzirakarengane y'uwo wabeshye ko bagufashe ku ngufu. Y'uwo wabeshye ko yagufashe ku ngufu. Ikarangira akatiye burundu agahitamo kwiyahura kugira ngo ajye urwo rugo rwo kuhohotera umwana yarashinzwe kurindira umutekano. Imfura ye niyo irimo guhora. Amateka yawe urayumvise mukobwa mwiza? Ubu igikomeye rero nuko ntifuza ko wapfa. Igiye gutuza mu buribwe, icuraburindi, akababaro, kandi uzafashe nyoko mu binyuranemo. Uri kunyumva Muhoza? Wari uzi ko muzi? Muhoza. Muririmbire. Muhoza wanjye wandutiye benshi. Use Gaju. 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 Okay. Basore bari. Yes boss. Mwakoze akazi neza. Hari ikiguzi kirakugendaho. Hari uwo wamenye muri aba? Hari uwo wamenye muri aba? Hari ikiguzi humura wowe uri inzirakarengane nkanjye. Uri inzirakarengane nkanjye urazira amakosa ya nyoko n'umuryango we. Naje guhorera amaraso ya data, nawe nugira amahirwe uzahorera ya nyoko. Nugira amahirwe ukanshika. Sawa? Gaju! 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 Ntabwo ushaka kuvuga. Wibutsa amateka yawe se? Ngaho ugumya. Basore banjye. Yes boss. Inzoga zashize? Okay. Bugere muzane imbiza tukunywe tunezerwe. Akazi mwarakoze neza. Karibu karibu boss. Wewe kumakuri. Ndaje nshaka ahandi hantu tubimurira. Kuko aha ngaha umutekano ndabona ntabwo wizewe neza. Karibu boss. Ariko nta kubatocaringa. Nkeneye ko batinda muri ubu buribwe.